Twakeye ugasanga badutanze. Atari mwebwe, sibyo basi kubabwira ko mwebwe usange. Bukeye. Yewe, kuki bigenze bite? Bigenze bite? Fata umwana wawe. Bigenze gute? Bigenze bwawe. Mari, fasha. Ndagufasha Imana gute se? ishimwe. Ndagufasha gute? Ndeba. Mari, bigenze bite? Nimumurekure, mumurekure. Urabona ko aha bwawe Kazu. Kazuba, mwana wawe. Kazu, bigenze bite? Muhungure, muhungure neza. Bigenze bite? Mwana wawe. No, wibikora. Oya. Bigenze Kazu, bigenze. Bigenze bigaruka. Kazu ni mama wawe. Ni mama wawe. Kazuba. Kazu, gehege. Kase koko. Ngaho. Marene. Ndafata. Mabuja. Nimumurekure. Mabuja, Mari, bigenze bite? Uze ndabigenze gute bose? Oya, mureke aryame, mureke aryame, mwereke turamuhungiza. Mureke, mureke, Mujana rekura aho ngaho. akantu ariko. Rekura aho ngaho. Mabuja. He, uretse aryame. Mabuja, tuzi. Uretse aryame, uretse aryame, uretse. Ungiza none se umukobwa wanjye se we ko Rekura aho ngaho, rekura aho ngaho. Hungiza, hungiza. Fasha, fasha, fasha. Mana yo Mabuja. mu ijuru we. Marene, ndabigenza gute? Urabigenza ute se? Wajya ngo njye mbigenze gute koko? Kazuba yirukanse umu. Ariko nta bantu b'abanzi mufite, eh? Ntabo. Nkubwira iki se? Genda bizi. None se ubu murakeka abande koko? Abantu b'abanzi banyu murakeka abande? We, yirukanka, oya, he baba we. Reka tubanze tumujyane mu nzu. We. Mfasha. Mama Kazu, ngaho terura wowe. Mwembi uri abagabo. Yego, terura neza. Yego, terura. We, ngaho terura, mugende mu nzu. Mama, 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 ubera icyanjye, ubikorera, navutse mbabaye, mpora ishavu, agahinda, nerwa n'abandera. Ariko noneho bade ikintu nari nzi ko adakora ni gahunda, none ukangize gutya, kandi ukuntu naje mvuye mu rugo nkarabye, telefone yago ntago yase gucamo. Bado ntashaka ko kunkorera kungambanira kweli. Mvuye mu rugo nkarabye, none wikururo ariko zo tugende, tugende, maze nk'isaha hano mpagaze. Byihorere, man. Habaye iki ngo ngihorere iki? Uraje utange bya bintu by'ubugambo bwawe, ngo iki, ngo tumaze, ngo tunyure, ngo kwa naki, ngo barantumye ngo ndaguherekeze. Wapi, singa guherekeza. Mvuye mu rugo nkarabye, tugende kembe nzinga nyabona ishati kusinga, sinshaka kugerayo nkicyumva ibintu bigize. Ngira se ngo turacyabiriye, mwa. Habaye iki se? Ibyo urambwira se? Mvuye mu rugo nkarabye. Gusa ibintu bibaye. Niki? Cyaze mbabajwe. Bade wese ubande niki? Mbabajwe n'ibi biryo twe twabariye. Ntumbwire, bade. Yego, uriya mwana wa Ceceka aho. mabuja Nkubwire. arababaje. Bade, ububandi bwawe uratangiye niki? Ngaho mbwira, habaye iki? Ibyo ni ibirangiye, man. Habaye iki? Oya, we mbwira nimba ni umunyu mwinshi bongejemo, turashyiramo amazi make, turaronga. Baraje. Turaronga n'amazi tubiryo. Tugiye kubona, urumva, tubona umukobwa avuye hasi. Badesubiramo kandi uvuge cyane ngo. Aguye hasi. Inde aguye hasi? Abisheshe hasi inde? Kazuba nyine se, ninde wundi uba mu rugo? Ose aguye hasi abigenze gute? Ngaho basi mbwira, okay, ndakuda. Ashobora kuba asaze kubera ko aguye hasi arasakuje. Mu gihe turimo tureba mu Kazuba, ujya kubona mabuja nawe pa aguye hasi. Urumva ahita haba nyine akavuyo. Mu rugo iwanyu? Noneho mu gihe nawe ndi kugira ngo bimeze bite, ubwo nibutse ko twari dufite gahunda. Ibiryo ni ibisazi. Ndavuga ati None se muhungu nkubaze ikintu wanjye, kimwe. Bade. Dive wanjye nari nabwiye. Bade. Eh? Bade, kubaza ikintu kimwe. Iwanyu mwasinze, uri ubukwe butaratangira, mubahaye ibyuma barasinze ubu nyine. Uzi ko hari n'abahungu bahise bamutwara, baramujyanye. Bamujanye tutararya, bamaze bamugarure, tumaze turye duhage niki. Ibyagize byangiritse mwana. Barabyishe. Ibihari ni uko Oya Bade, ibyo ntiwabinkora Bade. Gahunda ihari ni uko Bade, tuba ibyo bintu tubyibagiwe. ntiwabinkora kuko ibi bintu twabipanze igihe kirekire. Twabipanze ariko ntabwo bibaye. Mvuye mu rugo nkarabye, mvuye mu rugo niborosheje ku buryo ibiryo byose nza kurya ari highway, none ungize gute? Nari narakubwiye nujya kuva iwanyu uve nkuhamagaye, nigeze nkuhamagara. Ibi bintu narabibonye nje kuzangambanira Bade. Hano rero reka nkubwire, ashobora kuba ari uko nabikubwiyeho. Iyo mba natabikubwiyeho wenda wasanga byari kuba amahoro. Bade, Ushobora jewe kuba unatera umwana. ukuvumba turi kumwe nawe ngiye kubivamo kubera ubugambane usigaye umfitiye. Gute ugambanira igifu canje wewe? Gute ugambanira igifu canje Bade? Hankura uruntu wenda kukubwira ibintu byabaye mu rugo, ukuntu byagenze ngo Bade, ndakugambana kubaza. ndakugambanisha Nimba nijye. nimba iwanyu bagwaye, ibiryo byose bahise babisesa. Twe ibintu bitureba abakozi, twe turakomeza tukarya tukinjoyinga. Ivyo uvuga ngo bamabuja ngo bagwaye ngo mu nda, ngo bagwaye kwiruka, ngo bagwaye diarrhée, ivyo ntibitureba. Twebwe turye gusa duhage, hama tuze kumenya amakuru. None nk'ubu amakuru je nayamenya gute? Nk'ibyo umbwiye je simanye ndabyumva ara, ariko ibintu nari narabimenye. Jewe nari namenye ngo iyo ngeso urayigira kandi kuva kera, kandi ukusanga atari byo ushatse kugira ngo bijye Byapfuye, wenyine. Byangiritse. Bade, ufite ivyemeza yuko iwanyu byagenze uko umbwiye? Tugende urebe nimba ubishaka, urebe akavuyo kari mu rugo. Rero tugende ubone akavuyo kariyo, nubona uri bubone ibyo ufata ubifata, ariko nyine nawe umbwire ukuntu uri bujye kandi ubona abantu bifitiye agahinda. Ubu ngiye kandi mu rugo iyo mabuja atameze neza, urumva ntabwo mba meze neza, mba nanjye no gushidikanya ku bintu by'imishahara yanjye, urumva. Ubwo rero napfa, urumva ko nawe wahita upfa. Reka njya ndagumaho, ariko nyine ntabwo ndabona umushahara. Bade, Reba reba, ariko ibi nawe bintu utahemba. ndakubwira, bibi ibya mbere n'ibya nyuma. Tujana kuvumba, jewe urampeza gahunda yo kuvumba, amara ukagaruka ukambwira ngo bya ngo byagenze bya. No mu bintu mvuze ngusobanuriye wumvishije Njerega impamvu aho gasinje njyewe ni nabiteye ari igifu hehe? canje, je mpahira igifu kandi Wowe none njye sindeba bapfuye n'abazutse. Ariko wakinye cyane. Ntabwo mwana uranikura. Oya, reka nivumbure. Wari wa n'umugabo yivumbura, genda ubijye wenyine hamuhage wambuka. Nawe rero aha cya cyane duteye umwaka. Mama, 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 ubera icyanjye. Ariko n'abagiye birukankanye Kazuba, nta nubwo bari kugaruka ngo banatubwire ukuntu bimeze. Kazuba bamubuze, yirukanse. Se mpamagara umuhungu mubwire ko byanze, ndabigenza gute ko? Umva, genda wongere urebe ko mama we ameze neza. Mare, Ntabwo muzi ngo Mare, ni iki? Habaye iki? Ni ibiki? Se turakubwira koko, nimumanuke nyine mugere n'aha ngaha. Ni ibiki? Habaye iki? Ntabwo muzi. Ubu se turabikubwira gute kweli? Ntabwo muzi ibintu bibaye. Dore ubu tugize gutya, tumaze kwitegura, tukimara kwitegura ebana ubwo turasohoka, turasenga, tugira gute, tukimara kugera hariya tujye kubona tubona Akazuba yikubise Mu hasi. izina rya Mu Yesu! kwikubita hasi aba arahagurutse. Agihaguruka abagize gutya avanyemo imyenda, avanyemo imyenda, avanyemo ibi, arasaze, arirutse, aba arirutse. Dore tugize gutya, tugisohoka turagenda gutya rwose, ndakubwiye ngo Muri joke, mwebwe murabizi. Ngaho genda. Ntabwo turi Aho se kubaza kwa ngo- mama we, ahubwo nawe yikubise Mama hasi, nawe yaguye. yaguye igihumuro. Ndakubwiye ngo tubuze ikintu dukora. Mana Urumva yisi. aba yikubise hasi, aba yivanyemo imyenda, aba agize gute, Bivana. tubura ikintu dukora, turiruka. Reka dangiye noneho umutima ngufatiye hano neza neza wari uvuyemo ubu, mbese ni uko. Abazimu bashye! Mana y'isi n'ijuru, Mana ko nagusenze, Mana ko napfukamye nkagutakambira. Ubu koko nabusengeye koko, ibi ni ibiki? Ntabwo mbisi gusa abanzi None se nabo. Mama we basi ari he? Mama we yikubise hasi, dore Ayiwe, tumujyanye mu nzu. Data we. Ubwo se urumva yabona umwana we bigenze gutya akasigara aho ngaho? None se nta muntu wakurikiye Kazuba basi? Harimo umuhungu wamukurikiye umwe wenyine. Rega twabuze, mbuze icyo nkora. Umuhungu umwe Mu gihe ngiye namukurikiye? kumukurikira, nahise nanjye nikubita hasi, urumva? Mama, mwebwe se yabasize kajya kumureba? Irukanka mujyane. None se mama, ubu ngubu Wowe arakira? wirukanka nawe. Arakira, irukanka, irukanka nawe. Reka None se mama Kazuba ari? Murebe, murebe, dore nawe ari aho ngaho rega. Erega nawe yaguye igihumure, yagiye hariya mu nzu. Mana yanjye we, genda murebe, jya ari aho ngaho, yirukanka mugende murebe wowe ko wasigaye aho se. Ndebera. Eshi. Mana yanjye, umuntu abura uko abigenza, umuntu abura ukuntu abigenza. Mana yo mu ijuru, ubu bizagenda bite? Bazavuga urabizi, uri kugira ubwoba kandi bashobora kuza bakajya bona iyo ufite ubwoba. Ubwo urumva yuko, Mana yo mu ijuru nyine, ngaho nimurebe, nimurebe ukuntu nawe yabaye. Dore ngubu. None se kuri kunsi? Wakwihuse. Ihangane kabisa, Mana. We nugira ikibazo, Kazuba turaza kumubona, sibyo? Ihangane, ntabwo ko tugende. Buretse gato, reka mbanze nduhuke. Kamubwire rero, sibyo? Kugira ngo mufashe dushake Kazuba, sibyo? Niyo option yanjye. Ariko n'ubundi ndabizi ko iyi nzara niyo yirutsemo agenda, ariko sinzi ngo yagarukiye he. Ese ubu umuntu mukurikiye we muramwizeye cyangwa muramuzi? Wenda umuntu wamukurikiye abashije no kumuzana, kuko yanaduteraga amabuye. Ese mwana, kuki bino bintu bibaye koko? Noneho ku bukwe bwanyu si ubu, turabigenza gute, Mana yanjye? None se muri make ubundi byagenze gute kugira ngo umenye n'aho dutangira nyine tujya kumuhiga? Twasohotse tugeze imbere gato, nta n'ahantu twari twarenga imbere y'umuryango, ahita agwa hasi. Noneho ahita anongera akabyuka. Amaze kubyuka ahita atangira gukuramo ibintu byose, ahita yirukanka afata amabuye aradukubita. Ese nta n'umuntu ugeze umumena nk'ibintu, wenda nk'urugero nkavuga ati uno muntu niwe wabaye Nta kintu inyanga? yigeze anywa, kandi niyo yanywa hariya mu rugo, hariya ni mu rugo, nta kintu yigeze anywa. Kandi n'abantu bari bahari ni abantu ba hafi, hari marraine, njyewe n'undi mufille umwe n'undi mukobwa, kandi abo ngabo ni abantu be ba hafi, nta kintu bamutwara. Rero sinzi ukuntu byagenze. Okay, ugiye kumfasha rero, sibyo? Tumuhige, tumujyane mu rugo, niba n'ikibazo cyabaye tugihandlinge kive mu nzira. Ni kumuhiga nibyo, ahubwo ikibazo turamubona gute? Okay, ugiye kuba strong, sibyo? Nizeza ko ugiye kuba strong, uhaguruke, sibyo? Nta kibazo. Oy! Twumva byanze pe, byanze. My God, noneho uzi ukuntu bigiye kugenda? Ngiye kubanza ngugeze mu rugo, urabyumva? Mbone kugaruka. None se urijyana? Ndamwihigira. Ngwino, ngwino mushyire mu mugongo kuko ntabwo wagera. Ariko gatoya. Ngwino, mu mugongo. Wabibonye buriya? Biriya rero nibyo ngewe nashakaga yuko urabona akiri kumwe na kariya gashinzi k'agakobwa, wumvaga yuko atekereza n'umwana wanjye yanamutekereza, ariko ahise amuheka kubera ko abona yuko yarushye. Yamuhaye. Eh, ntamuhaye umwanya. Ahise amuha umwanya. Ni biriya rero nashakaga, ni biriya rero nakubwiraga, umwana wanjye azamurongora uko bizagenda uko ari ko kose. Agomba kumurongora. Uriya ni umukwe wanjye. Cyane. Ariko twarakoze, kubona ko byakoze. Byarakoze nyine, bidakora se? Ni byiza kabisa. Yego nyine. Aha aragiye, buriya agiye guhita amugenda, agenda amugeze mu rugo, arakomeza amwiha buri kanya babonana, amubwira utuntu, amubwira gute, urebe yuko umwana we ubundi yaranamukundaga. Yaramukundaga, mu bigaragara yaramukundaga. Urumva yangegera ngo n'izuba irazi iritambika yigira kuri ibona yuko ngiye nabyemera. Nta nubwo bari baberanye pe. Ubundi si nababeranye. Reka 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 reka, uriya baraberanye. Nawe rega niyo atababeranye n'umukobwa wanjye, icyo ashaka do umutungo gusa, nta bindi. Nimara kuyibona ubwo nashaka azamucika agende, nta kibazo. Sha, urandebeye ese ntabwo urumva amakuru yacyo nimba cyarapfuye cyangwa nimba kimeze gite? Oya, ntabwo arapfa. Ha, buriya ashobora no kwirukanka, yakwirukanka akirukanka, abahungu bakaba baramufashe cyangwa bakavuga ati dore ni umusazi mushyashya, bakaba bamuteye inda, yaza agahita avuga ati reka reka, ntabwo njyewe Ntabwo yaba nakunda. akimwemeye. Nta nubwo yaba Ibyacu akimwemeye. bigahita bicamo, byagenda neza kabisa. Cyane rwose. Mbega ukuntu nishimye we, mbega ukuntu amuhetse umwana wanjye nawe shahu, buriya naribyaye. Waribyaye kabisa. Ubonye ukuntu yigwendekesheje? Ukuntu ahise yitetesha. Agahita amuheka, agahita Nabibonaga. Sha, Nabibonaga kabisa. reka nkubwire. Ariko iki cyo turagitsinze, giciyemo. Ese we nta shyari ufite? Ntabyo pe. Eh? Nta shyari naryo, si ubizi ko wamaye twanjye. Twagiye, dukomeze tugende. Yesu we, ubu se urabasha no kuvuga kuko amakazu umeze ute? Humura mama, humura. None se ubu ndumva sinzi ikintu nanavuga. None se amakazu byakugendekeye gute? Byagenze gute? Mbara umbwize ukuri, byagenze gute? None se njye ntabwo ndiho mbyumva ibintu Marene yambwiye, numvise ari ibintu bitumvikana. Ngo umwana ngo ahise yirukanka arasara use. None se mu makazu mu muryango w'iwanyu hariyo abantu baterekera? Umbabarire umbwize ukuri, ntumishe pe, ndakwinginze. Twamaze kuba umuryango, sibyo? Wenda hakaba harimo umuntu wagize ishyari, akaba abona yuko umwana adakwiriye gukora ubukwe, akaba yamwangiza. Ntabwo tugeze iwacu, avutse mbona iwacu ari abakristo. Ibyabaye nanjye byantunguye nk'uko ubona byagutunguye, mbese ntabwo nagusobanurira ngo ni iki. Umwana wanjye ariko bamuroze mama Deri, ntabwo biriya bintu ibintu byakwihuza, kuko uburyo yasohotse ushobora urebye ukuntu kashyaga neza kari mu karasika. Makazuba uretse uko yasaga n'ubundi niko asa, Kazuba ni mwiza, sibyo? Ni umukobwa mwiza pe. Ariko mbabarira, mbabarira umbwize ukuri, ninde muntu mufitanye ikibazo gituma ashobora kubakorera ubugome bumeze gutyo mugiye gushyingira umwana? Mbese ngenda ni ukuri ntawe. Nta bantu mwigeze mugirana ibibazo. Mbabarira umbwize ukuri pe, kuko ntabwo ibi bintu ntabwo byumvikana, nta nubwo binabaho pe. Koza umuryango wacu koko ubona ari umuryango wagira n'abantu ibibazo. Simvuga nabi umugabo wanjye, ntavuga nabi. Reka nkubwire, umbabarire utaza kugira ngo wenda ndimo ndashinyagura, cyangwa umbabarire mu magambo yose ndi buvugire hano, sibyo? Ndakwinginze ntagire ijambo ufata ngo urifate nabi, urifate uko ritari. Turaganira kandi urabizi ko turi inshuti, sibyo? Ariko ndagira ngo mbwize ukuri, ese haba hari undi muhungu wakundaga Kazuba noneho mukamwangira? Reka nkubwire, ikibazo kibaye umuntu ashakisha ahantu hose, urakubitiriza nyine ukareba ukabona, ukareba nibura aho ikibazo cyaba kiri. Ntawe ni ukuri, si nkubwire ngo iki, ntawe. Ntabwo nabyemera, ntabwo mbizi, simbizi ibintu ukuntu bimeze. Ndumva ndasebye mama Derike, ndasebye. Mama Deri bivuga gutya, none se ubu niwe usebye wenyine uvuga nyine? Twese turasebye, twese. Ariko noneho njyewe noneho Satani anyituniyeho, anyikoreje inkono yaka ku mutwe pe. Ibaza aho umwana wanjye ku munsi w'ubukwe musohora, yarangiza akikorera imyenda, uzi ko yiyambuye ubusa, yiyambuye ubusa ku karubanda. Umwana wanjye. Inkweto zijugunya, imikenyero yikuramo. Ndakumva. Karubanda abantu bashungereye barimo bareba. Mbabarira hataba ugiye gusubije inyuma. Mbabarira. Umwana wanjye kureba imyenda arirukanka. Inkweto z'ibirenge. None ngo urasebye. Njye ntabwo nsebye ahubwo ndarwanitse kuri uyu musozi. Barambonye. Barambonye noneho. Makazi umva nkubwire, sibyo? Nahoze nibeshya navuga ngo wenda ndimo ndarota n'inzozi mbi zanyatatse, ariko uri murankora ubanza ko kari ibyo, noneho ndabyemeye byabaye. Mva nkubwire, mbabarira wihangane, komera, sibyo? Mbabarira ukomere, wo guhereza umwanzi urwaho, ubu wanasanga n'uwabikoze ari bugumye kuza kukureba kugira ngo arebe agahinda ufite. Mbabarira. Biragoye, ntabwo nabigusezera. Oya, reka nkubwire. Mbabarira wihangane ukomere, sibyo? Icyo nzi nuko nzi neza yuko ibi bintu umuntu wabikoze dufite Imana itagirya ruswa, izamugaragaza. Mbabarira wihangane. Ntagenderaga wenda kubita kubera ko ntazajya ajya mu bantu bazamufata mu gihe bamufuza. Reka tubanze nkwe wake ubwo twese ni ububi, ntabwo akiri muzima. Abantu ni abantu beza. Ngiye kubanza muzitaguze, ndamuzitaguza mpaka ku buryo atazongera gusubira mu bantu, azajya aguma ahangaha. Niba mushakisha ahantu hose baze kuza kumubona bahite bamuvuza akire. Ko bidahambuka mama. Ndakwiyamye ntuhoreho n'abantu twakoze birahagije. Mikanzu yanjye ukazageza mu bantu ukabona terura ibintu se wowe kunyisa unyisa we. Reka nkubwire wowe nimba ari uko nguko si uko nibyo twamukoze koko aramaze yagiye mu bantu baramufata bagahita bamuvuza, agomba kujya ahantu kure akajya munsi y'uriya mufarige hari nta gukira guhari. Oya pe mureke. Mureke. Ima ibyanjye. Akira. Ibyanjye. Uri umuntu wowe. Ibyanjye. N'urukweto rwanjye. N'urukweto rwanjye. Akira. Biryo byama. Ngaho genda ubifate hariya. Genda ubifate hariya. Ntumubite. Oya, genda. Mama nkubwire, uzongera kujya hariya ku muhanda. Ngaho icara hariya urya. Icara hariya ku muhanda ntacyo mutwara. Niwongera kurenga do. Aha. Uzajya wicara aho ngaho. Nimba ushaka kujya. Nguhe. Uzi ko umwanzi. Ndagukanze njyewe. Uranze? Mama ibiryo bya reba. Niwongera kurenga nzakwereka ibintu nzagukorera. Ntuzongere gusubira mu bantu, wowe uri umunyamwanda, wowe uri ikintu cy'ikigoryi kiri aho ngaho. Urumva? Twicare nyine turye. Yewe. Twese ruto rwose. Ibiryo bya mama. Mbahe. Ngaho rya hirya. Irira. Nzabakubita. Ibiryo bya mama. Ako nari.